Hari nk'ikibazo umuntu ashobora kubaza ati mu gihe umaze kuri dukurisi mu rwobo ubona ingabire zihakenewe ari izihe ubona si ingabire zihagaragara ari izihe kumenya ibyo ngibyo byaba ari ikintu gikomeye cy'umuntu urimo amenya uko Roho Mutagatifu akora uko Roho Mutagatifu yigaragaza kuko abantu benshi ntabwo Roho Mutagatifu bamuzi dashwe kandi abakristo rwose bihagazeho ariko Roho Mutagatifu ashwe umwana rimwe nigeze kubaza w'umuhereza nti hari kuri Pentecosti nti wambwira icyo Roho Mutagatifu ari cyo umwana arambwira ati mbaza nkubaze nta na kimwe rwose yari afite cyo kumbwira hari abantu benshi rero rwose batagira icyo bakubwira ndashwe noneho rero wareba ubuzima bw'abakristo kibazo utese ntindi ubuyoboye none se umuntu yaba ayobowe n'undi ntamenye uwo ari we yamenya amujyanye he hari ikibazo mu by'ukuri cy'ubukristo gikomeye iyo Pawuli Roho Mutagatifu atubwira ko abayoborwa na Roho Mutagatifu aribo bana b'Imana noneho twebwe tukavuga ati turi abana b'Imana turi abana b'Imana ariko se ninde ubayoboye ntabwo tubizi none se ubwo murumva atari ikibazo Roho Mutagatifu rero twakunze kuvuga nyine gusoma hari isomo twakunze gusoma kenshi tugira ngo tuvuge ku ngabire ni baruwa ya mbere y'Abanyakorinto umutwe wa 12 niba njibuka neza hari nubwo duheruka kuvugana twarivuzeho tuvuga ngo turwanye ubujiji ku byerekeranye n'ingabire za Roho Mutagatifu tibavandimwe sinshaka ko mubinjije mu byerekeye ingabire za Roho nibuka ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye niyo mpamvu mbamenyesha ko nta ubwirizwa na Roho w'Imana ngo agira ati Yesu arakaba ikivume nk'uko nta wavuga ngo Yesu ni nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu ingabire ziranyuranye ariko Roho numwe muri kiliziya kwitangira abandi biri kwinshi ariko nyagasani numwe uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko Imana niyo itunganya byose muri bose kuko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo Roho w'Imana amukoreramo ngo bigirire akamaro bose ku bwa Roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi undi agahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo Roho nyine umwe ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo Roho undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo Roho nyine umwe yegurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza undi akagabirwa guhanura umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku Mana ntibigitambamiye undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi hakaba n'uhabwa kuzisobanura ariko ibyo byose bikorwa na Roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye mu by'ukuri umubiri ni umwe kandi ugizwe n'ingingo nyinshi ariko izo ngingo zose nubwo ni nyinshi zigize umubiri umwe niko bimeze no muri Kristo twese twabatirijwe muri Roho umwe ngo tube umubiri umwe twaba Abayahudi cyangwa Abagereki twaba abacakara cyangwa abigenga twese twuhiwe Roho umwe ibaruwa ya mbere Pawuli ntumwandi mutagatifu yandikiye Abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa mbere kugera ku wa 13 hari uburyo rero bwinshi Roho Mutagatifu yigaragazamo kugira ngo bigirire akamaro umubiri wose
akamaro rusange. Twabonye kenshi ko akamaro rusange ari umukiro wa roho z'abantu. Umukiro wa roho z'abantu. Ingabire rero yose nicyo ibije gukora iyo yigaragaje. Noneho buri wese afite uburyo yagiye akora urugendo nyine kugira ngo roho mutagatifu arusheho kumugaragaraho, kumukorana nawe. Ariko hari n'ibyo duhurira hamwe tugakora. Kimwe rero mu bintu twize ndetse bijyanye n'uyu munsi w'ubutatu butagatifu, Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ni isengesho ryitwa gusingiza. Gusingiza hari inyigisho zinyuranye twahawe. Ndetse ngerageza no kubagira inama, zimwe mu nama mushobora kugenderaho kugira ngo ugende ubyitoza. Kuko hari ubundi buryo bwo gusenga uzi. Ni ukuvuga uzi, wigishijwe kuvuga rozari, wigishwa gushengerera, gutura igitambo cya misa. Muri ibyo byose hari ukuntu gusingiza bizamo, ariko bitihariye. Kugira ngo rero ushobore kubyitoza neza, wirinda kubivanga n'ibindi. Niba ari ugusingiza bikaba gusingiza. Iyo ni inama y'ibanze. Kuko niba utangiye usingiza ukavanga no gushimira, ukongera ugakubita iriya, urumva nyine urimo urakoresha ingabire nyinshi ariko utabizi. Mbese roho mutagatifu ushaka kugendana nawe, kuko ubwenge bw'umuntu nka bya bindi bajya bavuga ngo imirimo ibiri ngo yananiye impyisi. Ubwenge bw'umuntu kugira ngo bukurikire ibintu bibiri icyarimwe biragoye. Kuko niba utangiye gusingiza hari ahantu uhagaze. Iyo utangiye gushimira urimuka. Ntabwo ugihagaze hahandi. Watangira gutakamba ugahagarara ahandi. None se roho mutagatifu arakomeza abyinane nawe, uvuye mu gushimira ukubise mu gutakamba uragarutse mu gusingiza. Umuntu se nama ndamenya muyobora. Mu by'ukuri rero kugira ngo ushobore gukora umwitozo mwiza, kura kajagari mu masengesho yawe, niba usingiza singiza. Kuko icyo ngicyo iryo sengesho abantu benshi ntibarizi. Na hano kuri dukuri si mu rwobo, benshi ntabwo bararimenya. Kandi kimwe mu bintu bibibabuza ni uko adashobora kuvuga ati ngiye gusingiza gusa. Ashwe. Ariko narasingiza dore umwana ararwaye, singizwa dawe ariko dore uyu mwana. Icyo gisingizo cyari kuzikubitiza roho mbi z'uburwayi zikavaho, ariko ntabwo bishobotse. Kuko uwo muntu ntaramenya igisingizo icyo gishobora gukora. Roho mutagatifu rero niwe utanga iyo ngabire. Iyindi nama rwose kwirinda kuvanga. Wiva, reka tuvuge wenda nk'inyuma umuntu ari kuri chati kuri mbese kuri abantu basingiriza hariya, niba ari igisingizo singiza urangize. Niba ushaka kugira icyo usaba uze kugaruka nyuma. Ibintu bifatanye aho ngaho, ndagusingiza ndagusaba. Ariko se twagiye twiga gukora akajaga. None se urumva gusingiza nta bubasha bifite bwo kuba byakiza. Ku buryo
nubwo yowe ibyo rero nta ntabwo nyine umuntu yakongera ngo avuge imbaraga ziri mu isengesho ryo gusingiza twarabivuze ndakeka bihagije ahubwo na nutwo dukosa two gukosora kugira ngo nyine ibisingizo bibisingizo umuntu aratangiye ati dawe ndagusingiza ibi n'ibi n'ibi ati ariko duhe n'akavura ati mubyeyi bikira mariya nawe ndagushimira ariko se ubanza abantu bakuze turagora kandi ibyo ngibyo nyine umuntu aba bivuga nyuma yo kubibona ntabwo kuko umuntu atagize kwihangana mu by'ukuri umuntu ariyo tugenda dukura tukaba nk'abana ariko ntitubimenye ababyeyi murera abana bato murabizi nyine ntabwo umwana umusubiriramo rimwe ngo ababifashe umwana ukiri mutoya ni ukugira nyine ave wikoraho akabaragarutse akozeho have sinabikubujije akabarongeye ukaba ugomba kugira ubwihangane bukomeye kugira ngo udakorera ibyaha aho hantu akenshi rero uko natwe tugenda dukura umugani w'umuntu rimwe wigeze kuvuga ati yari n'umupadiri niba akiriho simbizi ariko yari akuze icyo gihe nyine nari nkiri umufaratiri numva nyine arabwira abantu ngo rega ngo twebwe iyo tugeze mu myaka nk'iyi ngo sitwe ngo ntitwiyadabuta ku bantu ngo abantu nibo batwiyadabutaho ni ukuvuga nyine umuntu ashobora kugerageza mbese kubanira undi mu yandi magambo ko kwiyadabuta ngo ni igifaransa mpinduye gutyo nabyita nko kubanira undi twebwe dufite imyaka ntitubanira abandi abandi nibo bagerageza kutubanira aho duhengamiye bagahengama twagororoka bakagororoka kugira ngo badakoma rutenderi Roho Mutagatifu rero ashobora gutanga nk'uko papa Yohani Pawulo wa kabiri yabivugaga ati umuntu ashobora gukura ariko agakomeza akagumana umutima w'urubyiruko ni ukuvuga agahora yiteguye buri gihe kwakira ibintu bishyashya kandi akabyakirana umutima wishimiye ko kubimenya aho kugira ngo ngo biriya ndabizi mu gihe nasengeye ubundi ku byerekeranye n'ibisingizo mbere na mbere ibisingizo bihabwa ubutatu butagatifu ibisingizo bihabwa ubutatu butagatifu nk'uko nyine twavuze ko gusingiza ari kimwe no gushengerera ntabwo ushobora kubwira umubyeyi bikira mariya mutagatifu ngo uramushengereye nk'uko udashobora no kwihuta igihe uri umusingiza data mwana roho mutagatifu umunani bikira mariya ndagusingiza uba urimo umuvangira ahubwo wagomba kwifatanya nawe usingiza buri wese nk'uko wifatanya nawe ubashengerera hari abantu rero bashobora kuba barakiriye hari urukundo rwa Bikira Mariya ariko Mayimuna yarabavangiye hari abantu bafite urukundo rwa Bikira Mariya ruvangiye tujye tuvugisha ukuri uburyo Bikira Mariya Kiliziya imutwigisha nta kimufobyaho urabyumva hari umuntu ushobora kuvuga ati bishoboka bite ko abantu bashobora mu misa nta ndirimbo n'imwe ya Bikira Mariya iririmbwe none se ahubwo izo ndirimbo ninde waziririmbye niba koko uzi uwo Bikira Mariya ari niba ari indirimbo koko zihesha ikuza ubutatu butagatifu hanyuma se urugero rw'uko kuririmba ninde
Magnificat. Ho kuririmbira ijuru. Icyo akeneye rero bikira Maria cyuko umuririmba. Aho no kuririmba umwana we na Roho Mutagatifu. Na data nkuko nawe abikora. Undi rayi gisingizo cyiza. Uri kumwe nawe. Utumuhamagara tugasingizanya nawe tugakorana byose muri we hamwe nawe byose byose. Niho koko turi abana. Ariko nyine da butatu butagatifu no butatu butagatifu ntabwo dufite ubune. Ntabwo bikira Maria ni Imana. Kandi kubivuga gutyo si ukumufobya habe na gato. Nuko ujya mwitonda rero. Kuko nyine se ikibi ibyo byo izi kubikora rwose. Ushobora kubona uhengamiye cyane kuri bikira Maria ikagukorera kopi y'urukundo mufitiyeyo ikarugira nyine ikaruvanga. Kuko nyine wava mu misa batari nindi ndirimbo ya bikira Maria uti nta misa navuyemo. Tati mbega gahinda koko. Yebwo rero bisingizo nyine mu gusingiza ubutatu butagatifu. Singiza data, mwana, Roho Mutagatifu. Hamwe na Bikira Maria twifatanyije nawe. Ikindi rero twavuze ku byerekeranye n'ibisingizo. Niba umuntu ashaka gukora umwitozo yirinda amagambo menshi. Erega twanavuze ko gusingiza ari ni nko kwigura ururimi rushyashya rwo kubwira ijuru. Ntabwo rero wa wigura ururimi ngo utangire gukora interuro nk'uko bamwe bavuga ngo irekana kilometero. Urwo rurimi ntuzigera urume. Uzumva interuro uko abana biga kuvuga. Atangira avuga papa, mama, avuga ko abavuze inshinga yonyine, cyangwa se ikintu, kugira ngo azamenye guhuza amazi na ndashaka amazi, biba byaje buhoro buhoro, kugira ngo azajye kuvuga ngo ndashaka amazi, amazi meza cyangwa yo mu gikombe cyangwa ari mu kirahure ruba ari urugendo. Umuntu aragomba kwicisha bugufi ku byerekeranye no gusingiza akabyiga nk'ururimi rushyashya igihe ntabyo yigeze yiga. Kuko gusingiza ntabwo ari ukuvuga ngo ufite amagambo ngo amagambo arimo arizana. Niba se ayo magambo ari ayawe amaze niba ari aya mayimoni. Niyo mpamvu rero kugenda gahoro ari byiza kuko binagufasha gushishoza. Ese ko numva ibintu birimo kunyisukiranyamo biraturuka he? Buhoro buhoro. Hari inyigisho twagiye tugira tuvuga ko izina ariyo gisingizo cya mbere. Iyo nyigisho muyibuke. Bati Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, singizwa Roho Mutagatifu. Kuriryo ryaba ari isengesho rikomeye cyane. Ariko nyine abantu nyine bageze mu rwego rwo hejuru. Reka. Ishashe ni ibiki? Nakubiseho kilometero y'amagambo naba nashingije se. Yo ngabire rero gusingiza n'urufunguzo rw'izindi ibyo twarabibonye. Ntabwo uzamenya gutakamba utasingije mbere na mbere. Ntuzamenya kwigisha utasingije mbere na mbere. Ashwe n'ibinaza bizaza bimwe
nk'umuhanda urimo amakoni akorerwamo impanuka nyinshi kandi byagombye kuba bije ari umuhanda ugororotse wenda worohereza abantu urwo ni urugero muri make rero kwicisha bugufi ku byerekeranye no kugira ngo Roho Mutagatifu akuyobore mu ngabire zose ubu nk'uko tuvuze yo gusingiza ho gatoya ariko n'izindi imyaka umaze nta kintu na kimwe uzigera wiga ngo cyinjire ashwi niba nyine utemeye uti ngomba kwiga koko aho ntekereje gato umwe ku ngabire gutakambira abandi nyine nabwo izina nyagasani Yezu Kristo niryo riba riri aho ngaho ko abantu buri mubereka ibyo uri mumwereka si byo bigomba kubanza abantu bagomba kubona Yezu Kristo akaba ari wowe ubona ibyo uri mubwira Yezu Kristo aho kugira ngo abantu batembereze barangaze bakuri imbere Yezu Kristo ntiyazani Yezu Kristo kuko ibibazo byaturenze urahanaha bimeze gutya na gutya ukava ikamembe ukagera ibyumba nta Yezu wari wabwira wereka abantu Yezu uti nimurangamire Yezu ashwi koko urubyiruko rwarananiranye dore urubyiruko baranywa ibiyobyabwenge hantu ahubwo ababifata aho ngaho bakaba ni umuntu uko arimo kudutinza ngo twongere tujye gufata ibindi aho kugenda mubyukuri ubereka Yezu Kristo nyagasani Yezu Kristo nyagasani Yezu Kristo ibyo byose rero kugira ngo umuntu yemere kwinjira muri uko kuyoborwa na Roho Mutagatifu ugomba kwemera kuba umwana ugatega amatwi Roho Mutagatifu ugutega amatwi ubwenge bwawe bya bindi nyine usanzwe uzi uroha aho ngaho ugahora usubiramo ibintu bimwe kubera ko ari ibintu bikuvamo wowe aho kugira ngo Roho Mutagatifu aze nyine avugurura ejo avuga ikindi umubyeyi Bikira Mariya Mutagatifu rero afashe buri wese kugenda yorohera Roho Mutagatifu kwemera ko gusengeramo ntumusakurize akaba ari buvuga cyane cyane kugusingirizamo dawe ndagusingiza uri papa wanjye aba data Yezu ndagusingiza amaraso yawe yarancunguye singizwa nyagasani Yezu ahubwo tangira uvuga nk'umwana kandi uvugana urukundo aho kurambira n'abaguteze amatwi cyangwa se n'abari busome isengesho wanditse muri cyane iriya kilometero ndayirangiza rya mubyeyi Bikira Mariya afashe buri wese rero kurushaho kwishimira iryo sengesho Roho Mutagatifu agenda avugira muri twe kandi ririmbura sekibi nyagasani Yezu nabane namwe.